Yes, ingarutse nihutsa cyane mbahaye ikaze kuri Rwanda Paparazzi TV ni Vidi Franca nkuko bisanzwe ikaze kuri mwese abumva rurimi rw'ikinyarwanda yabatuye murenge uwiteka komeza babe hafi mu nkorere share mu nkorere subscribe kuri abo bantu bandi babumva rurimi rw'ikinyarwanda baba batarakanda kuri izo nzogera baze kandi ho dukomeze kubana mu murano makuru y'uyu munsi ngiye kubagezaho kano kanya muri East Africa big up Kampala Kenya Tanzania Burundi mu Burundi mumeze mute uwiteka komeza bahezagire nkuko bisanzwe ngarukanye indi nkuru yihuta mbere yuko dukomereza mu yandi makuru kandi makuru yo hanze ya makuru ari breaking news yihutirwa cyane hatugezeho nk'abapaparazzi barenze noneho biba ngombwa yuko mbere ya byose tugomba kuyabatangariza mbere y'abandi aha wahoze ari umusirikare w'ingabo z'u Rwanda hariwe Sergeant Robert niryo zina abantu bose bamuziho uyu yari yaravuye yarasanzwe ari umusirikare mu ngabo z'u Rwanda ndetse ari n'umucuranzi muri Amejaz Band nyuma aza gukomeza ariko kazi akora ka gisirikare ndetse ari n'umucuranzi nyuma gatoya yaje gukora ibyaha yari akurikiranyweho byo gusambanya umwana w'umukobwa ari ko nyuma aza gutoroka yigira mu gihugu cy'Ubugande ariko urukiko rwamushakishaga inzego z'umutekano zikomeza kumushakisha ajya mu gihugu cy'Ubugande aho yaramaze iminsi ariho yibera agenda kera yihishahisha rero kuri uyu munsi w'iyi tariki ya 16 amakuru ageze kuri Rwanda Paparazzi TV atari hivumbi yavuze ko yatawe muri yombi n'inzego z'umutekano kano za Uganda aho yafatiwe ntabwo haramenyekana neza gusa makuru nuko avuga ko yafatiwe muri Uganda ndetse muri Kampala aho ngaho yaramaze igihe aramaze hafi amezi akabakaba muri arindwi atari mu gihugu cy'u Rwanda yaragikwepye yarafite ibyo yarakurikiranyweho akaba yari umusirikare w'u Rwanda yaho yaririmbaga muri Amejaz Band nyuma akoze ibyo byaha araturuka i Bugande ibi byose biri kuba nyuma yaho umuhungu wa Museveni aziye mu Rwanda bagasubukura umubano w'igihugu cy'u Rwanda na Uganda dore ko hari hashize imyaka hafi kabakaba itatu n'amezi arenga ibihugu byose bidacana uwaka aho buri umwe aho buri gihugu cyashinjaga ikindi ibyaha byo kugambanirana ariko nyuma umubano wabyo ugenda uzama gatotsi bakomeza kubana batumvikana neza nyuma niho uyu muhungu wa Museveni Geno Muhoozi Kainerugaba niwe wabyinjiyemo ibintu byose ku murongo nyuma yo kubishyira ku murongo yasuye u Rwanda inshuro ebyiri ndetse na perezida w'igihugu wa Repubulika y'u Rwanda Paul Kagame aza no kujyayo mu isabukuru y'uyu muhungu wa Museveni umubano ukomeza gutumbagira urongera usubira nk'uko wari umeze ibi byose rero by'abantu bose bagenda batabwa muri yombi ndetse bamwe baba bafite ibyo bakoze mu Rwanda bagenda bakerakera mu gihugu cya Uganda noneho bakagenda batabwa muri yombi bigaragara ko bashobora kuba barihishaga bigaragara ko leta y'u Rwanda yabashakishaga bihishe muri icyo gihugu abo ni bamwe mu bandi mwagiye mwumva mu bindi binyamakuru bagenda batabwa muri yombi ayo namwe mu makuru nari nkuzaniye yarari breaking news reka dukomereze mu makuru ya Belarus cyane narababwiye nti bandi update umunota ku wundi amasaha ku yandi nkaza nje kubaramburira amakuru tuba twakuye mu nda y'isi atariho ivumbi turaba paparazzi duhora tuyashakisha umunota ku wundi niba wemeranya nanjye amaboko hejuru twagiye Intelligence update ya UK cyangwa se y'Ubwongereza imaze kutangaza itweretse amakuru atari hivumbi mu buryo burambuye ukuntu Belarus yamaze gufata ingabo za special forces zayo mu buryo buhanitse ndetse n'imbunda nini za rutura iragenda izirunda majyepfo y'igihugu cyabo hafi ni ku mipaka ya no ku mupaka
wa Ukraine mu minsi yashize nababwiye muri buki inkuru naberetse nabazaniye yababwiraga ko Belarus iri kwitegura kugira ngo izarundi ingabo zayo ku mipaka ya Ukraine. Sasa nawe uri aho ngaho uri kwibaza, nanjye nico nibaza, ibi ngibi bihatse iki, niki bihatse, birashaka iki, biragana hehe? No kubera iki Belarus itangiye kugira ikintu cy'urwikekwe cyekwe kuba itangiye kurunda ingabo zayo hafi n'umupaka wa Ukraine? Ni ibiki uratekereza ari cy'amakuru? Ndaje nyakuvira imuzi nyaguhe noneho, niba wemeranya nanjye ushira amaboko hejuru uvuga uti paparazzi murarenze, cyangwa se tuba turi kumwe gacyano kuri gacyano, ndabemera cyane. Reka mbabwire impamvu ki mbabwire rero amakuru nikuriye mu twikuriye mu nda y'isi bitari kuvuga ngo ni ukubeshya. Nyuma yaho Belarus, perezida Belarus ahuye na Putin mu ibanga, mu buryo bw'ibanga bukomeye barahuye. Twebwe kuri jomeri zacu twari turimo tubareba barahura, bamaze guhura nk'uko n'iki kinyamakuru twabihurijeho, iki cyabitangaje cyitwa Intelligence Update UK, ubwo ni ikinyamakuru cya intelligence y'Ubwongereza cyabitangaje ko Putin ashobora kuba yarahuye na perezida wa Belarus, bapanga umupangu umwe ntakuka wa wundi ushobora kuba ari rurindura imisozi, cyangwa se aho iyi ntambara yaca nta bwatsi bwahasigara. Ndakubwereka nkuramburire neza mu biganiro byabo bagiranye n'uyu na perezida wa Belarus. Yamubwiye ko agomba kuba maso agaturuka mu zindi mpande za Ukraine zitaragiramo intambara, amwibiri banga aramubwira ati abagabo turi kurwana nabo nyamara nabo ntiboroshye. Ayo ni amabanga Putin yabwiye Belarus ati uko bimeze kose Ukraine nayo yihagazeho, kandi yajemo abacanshuro b'Abanyamerika, iz'Abongereza ndetse n'Abadage, ati nabo barimo, ati ni ingabo nyinshi ziteranyirije kuri iyi ntambara. Uko byagenda kose nanjye biransaba izindi mbaraga. Uyu perezida wa Belarus ahita abaza Putin ati ariko se abacocini yawazanye nta kintu na kimwe bari kugufasha, cyangwa urabona bimeze bite? Undi aramubwira ati abacocini impande n'impande hafi ya zose dufite nibo bagiye bazirwaniramo barazigarura, ati kuko intambara yo hasi y'ubutaka barayumva cyane, ati intambara yo hasi barayumva, ariko kandi ikindi gikenewe kiri kutugora cyane, dukeneye ingabo zirwanira hasi kuruta izirwanira hejuru. Ati zirwanira hejuru indege turazifite zirakora akazi nk'uko bikwiye, ariko ingabo dukeneye zishobora kudufasha mu buryo butari gusubira inyuma ni ingabo zishobora kuba zahangana n'umunya Ukraine hasi. Ati kuko hasi uko byagenda kose niho haba hakenewe, iyo umuntu avuze ati ahantu yahafashe ari ukuhabombarika gusa ukakubita ukaharasa n'indege, ariko utabasha gukontororwa mugi kiba ari ikindi. Ibi bintu bisobanura iki ku bantu bareba kure cyangwa bakurikirana? Ni ibiki bishaka kuvuga iki? Mu yandi magambo, ku bantu bareba kure bivuga yuko aho ngaho haba harimo imiji imwe ishobora kuba bivugwa ko yaba iri mu maboko z'ingabo z'Abarusiya yenda itaragerwamo. Ubwo ni ubusesenguzi bwanjye mba nkoze, ntabwo ari bwo ntangiye bitewe n'amakuru tugenda tubona imiji myinshi yarafashwe n'ingabo z'Uburusiya arizo ziburimo zihakontorora, cyane nk'aho nanjye nakwemeza ko ingabo z'Abarusiya zihakontorora. Ni imijyi yose y'Iburasirazuba nizo zihafite, nta gushidikanya. Reka twikomereze. Nyuma y'ikiganiro cye na perezida wa Belarus, amaze kubimwumvisha ko agomba gukenerwamo byanze bikunze ingabo zirwanira hasi, ndetse amubwira ko agomba kuba maso bitewe n'ibihugu bindi bahana imbibi birimo birinjira mu muryango wa OTAN. Aramubwira ati nyamara ntutekereze ko intambara OTAN yasoza ku gihugu cyanjye, ntutekereze ko nawe wasigara. Bitewe n'umubano dufitanye nge nawe burya bagutwariramo ugasanga Belarus baye umuyonga. Aramubwira ati urarya uri inenge, ushobora guhita ukoresha uburyo bushoboka bwose
ukareba ukuntu ku mupaka wawe wahashira intwaro ziremereye noneho ukaba nawe witegura ati umwanzi ntugatume abanza kugutanga kwitegura ahubwo jya witegura mbere kugira ngo najya kuza uhangane nawe. Icyo ni ayo ni amakuru atari hivumbi y'ikiganiro cyabaye cya Putin ndetse na perezida wa Belarus. Hanyuma perezida wa Belarus uyu nguyu yumvira Putin nk'umwana na papa we. Murabizi ko Belarus nuko kuva mu myaka ishize uyu mugabo agenda yiyongeza manda nashaka kuva ku butegetsi. Ibi byose abishyigishirwamo n'Uburusiya cyane cyane umwambari we Putin nkuko ari ugenda umufasha no kwiba amatora harimo niyo kugenda yiyongeza imyaka yo gutegeka. Ibi ngibi rero abikesha leta y'Uburusiya mu buryo bweruye mu buryo busesuye. Ibi byose akaba avuga ati perezida Putin ntamwumviye isaha n'isaha ashobora kugira gutya nkashiduka nanjye ubuyobozi nabuvuyeho. Imipangu nyamipangu iri gupangirwa mu majyaruguru mu burasirazuba bwa Ukraine nta yindi ni ukugira ngo Belarus nayo nayizace ku rundi ruhande rw'Abarusiya batarageraho noneho barutangire narwo rutangize intambara kuri Ukraine. Ese urabona ukabona Belarus bishobora kuyihira urundi ruhande batandukanya aho ngaho kajomeri zacu cyangwa mu kureba mu mutima wa perezida wa Belarus yaricaye yageze mu rugo abitekerezaho abiganiriza famiye avuga ati ingabo zanjye kuzohereza mu burengerazuba bw'igihugu cyanjye ariko kandi nizoherezayo ayo muryango witwa OTAN ntabwo uza gukura ibihano kuri ku Burusiya ukabizana iwanjye. Nuramuka ubizanye iwanjye biragenda gute? Uburusiya ko bukize cyane kandi nge nkaba nkiri kwisanasana n'ubu butegetsi ngenda ubwo n'ibyiyumviro bye n'ubu butegetsi nkaba mburiho kubera Putin. OTAN ningabaho igitero bizagenda gute? Ngayo nguko ibyo ni bimwe mu byo yari ari gutekereza mu mutima we. Twababwiye ko turi abapaparazi ko tureba umuntu tugahita tunatekereza n'ibyo aba ari gukora. Wowe utanyurwa n'amakuru tuguha ujye utwihanganira uyashakira handi ariko twebwe tuba dufite amakuru nyayo kandi twizeye tuba twakuye ahantu. Aha reka twikomereze intelligence update UK iba irakomeje iravuga iti irandika iravuga iti ibintu perezida Belarus arimo guhembera gutangira gukora ati ntatekereze yuko OTAN itamureba ati iramureba ndetse n'ibindi bihugu by'inshuti na Ukraine biramureba cyane ati yabanje gukora amakosa bwa mbere ubwo yahaga ikibuga Putin kukigishirizamo abasirikare be ndetse bakakitorezamo n'imbunda za kirimbuzi ziri muri icyo gihugu ari Uburusiya bwazihashize. Ati ibyo byose icyo kinyamakuru gikomeza kivuga ati ibyo byose twarabirebaga ariko kandi tubirenza amaso kubera ko Putin yakomezaga avuga ko nta gahunda afite yo kuzatera Ukraine. Murabyibuka mwese ku itariki 24 z'ukwezi kwa kabiri nibwo rwambikanye Putin aba atangiye kurasa kuri Ukraine arayirasa ayihera mu burasirazuba bwa Ukraine aramanuka Lolanski na Donetski kumanuka mpaka no muri za Mariupol nkuko ndi kuhareba hose barahasenyaguye. Urumva ko ikinyoma cya Putin cyari cyatangiye kugaragara abjijisha abantu ko atazatera igihugu nyuma arakitera akigenza uko nguko. Hanyuma iki kinyamakuru gikomeza kivuga ko perezida wa Belarus no kugeza uyu munsi no kugeza uyu munsi akijya agikomeje gushyigikira Putin mu buryo bweruye bwo kumugaragariza ko amushyigikiye mu bikorwa bibi ari gukorera Ukraine. Hanyuma abyeza aho ngaho kugeza ubu ngubu itangazamakuru ku munsi w'ejo ryashatse kuganiza uyu mukambwe ariwe perezida wa Belarus kugira ngo bamubaze ku kibazo cy'impamvu ki ashaka ari gutwara ingabo ku mipaka ye na Ukraine. Ntabwo iyi nama yabaye abanyamakuru bagiye mu cyumba cyaho bagomba gukorera inama birangira bafashe ibyuma byabo ibikoresha amarikodi n'amakamera bahita bisubirirayo. Perezida ntabwo yigeze ahaza habe no kwandika kuri Twitter ngo asobanure mbega avuge ko iyo nama yasubitswe cyangwa igomba kuzakorwa undi munsi. Makuru yavuzindutse mu gitondo avugwa yavugaga yuko nta kintu na kimwe
perezida wa Belarus yigeze atangaza ahubwo imirongo y'imodoka yerekera mu burengerazuba bw'icyo gihugu z'imodoka zitwaye ibibunda biremereye n'abasirikare bakomeye binararibonye mu kurwana bari kumanuka bajya ku mipaka ya Ukraine. Ngayo nguko ndibaza nkuramburiye amakuru wari utegereje kumva kuri Belarus. Hari umuntu umwe wari wambwiye ati uzanshakishiriza amakuru ya Belarus na perezida wabo ugire ibyo uzamutubwiraho, turacyarimo turayashakisha ariko iyi nkuru ndizera iza kukunyura. Ngayo nguko, reka dutegereze turebe icyo Belarus irimo ishirira ingabo z'icyo gihugu ku mipaka ya Ukraine kandi nibibunda biremereye n'ingabo za kabuhariwe mu kurwana. Ni Viri Franka nkuko bisanzwe, udusigire share ndetse unakande like na comment, hanyuma dukomeze kubana mu makuru ataha.